Icyumweru cyiza ku bateze amatwi ibiganiro byacu. Line-up ya APR, line-up ya APR vs Gasogi yari ikenewe cyane, kuko abakunzi ba ekipe ya APR bari bamaze iminsi batumva line-up igezweho nziza cyane mbere y'uko umukino uba. Ndagira ngo niba uri umukunzi wa APR, ndagira ngo ube wakanda subscribe maze nkwibwirire line-up 11 ba ekipe ya APR bazabanzamo ku mukino wa Gasogi. Ni 11 batangajwe n'umutoza wa APR. Uwa mbere mu izamu hazaba harimo umusore Adolphe, mu mutima wa défenseur harimo umusore Clement ndetse na Yunusu. Kazaba ku mpande hari gucaho Byiringiro Kagege cyangwa se Byiringiro Jean Gilbert Kagege ndetse n'umusore bita Niyo Mugabo Claude. Hagati mu kibuga hazaba hari guca umusore bita Ruboneka Jean Bosco, Memel Dao ndetse na Suwane. Kazaba kari kwataka ku mpande ndetse cyangwa se basema baba babakinnyi baba bari gutera santere mu izamu buri kanya. Ni umusore udasanzwe, ni umusore kabuhariwe, ni umusore w'ikipe y'igihugu Amavubi, ni impano APR yifitiye ubwayo yikuriye muri Rayon Sport. Bamwita Mugisha Gilbert. Barafinda Mugisha Gilbert kuri ya mapiyano ye kabuhariwe agutera penetra yinjira mu izamu, azaba ari gufatanya n'umusore bita Togwi. Togwi, uyu musore muramuzi, ni kabuhariwe, mu kanya ndibuze kuba namubabereka. Umusore ufite tatouage nyinshi cyane ku kaboko, bazaba bari kwitikisha kabuhariwe uherutse no kurata penaliti muri iri joro yari ari gukina na Musanze, bamwita Djibril Ouattara, umunya Burkina Faso kabuhariwe kabutunariko. Djibril Ouattara niwo uzaba uri kwataka izamu rya Gasogi. Ugire icyumweru cyiza.